Hello everyone, na hope kumisimisi mmeze neza wabwe muri Afrika, muri Europe, muri Australia, muri Canada ndetse no muri Amerika. Ikaze cyane kuri Donna TV show. Nitwa Donna Tira, nshaka abanzi ku izina rya Tadine. Nimba uri mushyashya hano, nagusaba kubanza ugakanda subscribe, kibuka no gukanda kuri kakazagera k'umukara kugira ngo ujye ubona notification yuko twaproduce video nshyashya. Wowe wakanda subscribe, warakoze cyane mwebwe mwese. Muhora mukurikirana ibiganiro dushyiraho cyangwa se amavideo yose aca kuri Donna TV show, mwarakoze cyane. Uno munsi rero by'umwihariko turashimira cyangwa se abantu mwese mukomeje kutubwira ko ibyo dukora ari byiza, mwandika mu makomenteri, niyo wakwandika komenteri mbi ariko byibura uba waturebye, nabyo biduha imbaraga zo gukora cyane. Noneho abandi bandika komenteri nziza, abandi batwandikira inbox mutubwira courage, namwe turabakunda cyane. Uno munsi rero tugiye kureba bimwe mu bintu utagomba kubwira umukunzi wawe w'umukobwa nimba uri umuhungu. Ubwo n'abahungu tugiye kubwira cyangwa se tugiye kuganira n'abakobwa mudahejwe, ibyo bibazo nimuzongere kubibabaza, ariko ibintu ugomba guhisha umukobwa mukundana ntago ari amanyanga, ntago ari iki, ariko ugomba kubyumva ukabyitaho. Ikintu cya mbere rero kubwira umukobwa mukundana umubare w'abakobwa mwaba mwararyamanye. Iki kintu abakobwa bakunda kugikora bakunda kukibaza abahungu bakundana, babaza abakobwa umubare mwaba mwararyamanye. Icyo gihe rero ntago aba ari ikindi akikubarije, ahubwo aba ari ukugira ngo abashe kukumva neza nimba uri umuntu ucitinga cyangwa se uri umuntu ukunda gucana inyuma, ntago aba abikubajije kugira ngo abimenye to gusa. Nawe rero wijya kubivuga nk'aho ari ukwirata cyangwa se abahungu akenshi bakunda kubivuga nk'aho ari ishema, kandi buriya ntabwo ari byiza. Ikintu cya kabiri, uhengutse ijambo ex wawe ngo yari mwiza, kandi uzi neza ko mutari kumwe, kandi uzi neza ko hari ibyo mwapfuye aka kanya mutagiwe kumwe ngo mukomezanye. Rero uzirinde ko wabwira umukobwa mukundana. Icya gatatu, kuba wabwira umukobwa mukundana ibibazo biri muri famiye iwanyu, noneho bya bindi biri deep ntabwo ari byiza. Ugasanga yenda nimba hari ikibazo ufitanye na mama wawe cyangwa se abavandimwe bawe, ugasanga byose urabimubwira atari ko akunda uvuga ngo hari iki kibazo iki n'iki nabigendeye ne ngo gikemuke, ahubwo ari kwa kwivamo kw'amatika ari hagati ya famiye. Ikibazo simvuze ngo ntukivuge mu gihe inkesi umuntu ashaka kugufasha, ariko cya gihe harimo ibibazo bireba famiye wibizanamo undi muntu utaranamenye neza ko agomba kwinjira muri famiye yanyu. Kandi niba barinjiye muri famiye yanyu, hari ibintu muheza hagati yanyu nka famiye. Icya kane rero, ni ugomba kumubwira umubare w'amafaranga winjiza ku kwezi cyangwa se ahantu hose hava income. Ni ugomba kuhamubwira, ugomba kujera cyangwa se kwiga kwijerera hahandi, utagomba kumubwira ngo ninjiza ibihumbi 500 ari ukugira ngo uyemere, cyangwa se winjiza ibihumbi 200 ari ukugira ngo bigende gutya, cyangwa se winjiza amafaranga make kugira ngo atayakwaka, ahubwo wowe umenya bije yawe cyangwa se uko wimanajinga, aba ari wowe ubimenya witangira kubishyiramo uwo mukobwa mutarana abana. Ikintu cya gatanu, kuvuga inshuti ye cyangwa se kuvuga inshuti y'umukunzi wawe, haba mu buryo bwiza cyangwa ubu. Ushobora kubivuga mu buryo bwiza akumva yuko ni ryara tubona mu bahungu bose cyangwa se bamwe muri bo bakunda kubona abakobwa ibiri inyuma, akaba ari byo bavuga cyangwa se akaba ari byo bihutira kuba bavuga yenda n'umwana mwiza n'iki n'iki. Ibyo byose bishobora kukwerekana yuko ari we ukunda cyangwa se ari we mwana mwiza kurusha uwo muri kumwe ku kanya, cyangwa se wamuvugaho n'ibibi akavuga yuko ari ukumwangira inshuti. Icyo rero uzakirinda. Ikintu cya gatandatu, kuvuga intege nke zawe, hahandi uzi ahantu nyine ahantu h'intege nke zawe, ugasanga nimba ari ibintu byakunaniye ugasanga urabimubwiye. Ejo n'ejo bundi nimushwana ntihazakwibutsa cya kintu
yahazakwibutsa bya bintu wamubwiye uzi neza ko nawe uri wiki kuri ibyo. Ikintu cya gatandatu, umwereka ko ubura umutekano cyangwa se hari ibintu bikubuza umutekano, hari ibintu bikubuza gukora ibindi. Wimwereka yuko hari ibintu byakubujije amahoro, hari ibintu bimeze gutya na gutya, ibyo bintu byirinde. Tumaze kureba ibintu birindwi byagufasha cyangwa se ugomba kugenderaho uhisha umukobwa mukundana ku bahungu. Ubutaha tuzareba n'ibyo bakagombye guhisha umuhungu mukundana atakagombye kubimenya. Hari igihe cyanya cyo ugomba kuzabimenya, ariko aka kanya mukiri muri relationship cyangwa se situationship, ariko aho ngaho nayo tuzayivugaho ubutaha. Nubuzi neza koko uri muri relationship cyangwa se ushaka no gusanga uri muri situationship. So byose birashoboka, rero witangira kwivamo cyangwa se kuvuga ibintu imbere y'igihe, ahubwo shaka umwanya cyangwa se bishyigihe, igihe cyo kubivuga kizaboneka. Nimurambana azabimenya. So rero nimba wakurikiranye bino tumaze kuvuga, andika muri komenti kubyumva, unalikinge, unasharinge ku bashuti bacu cyangwa se ku bashuti banyu, maze ubundi ku bantu bashyashya ndabasabye wakande subscribe kugira ngo twongere umubare w'abantu badukurikirana cyangwa se w'abantu turi mu muryango umwe wo kungurana ibitekerezo. So bye, rero tuzabura muri video y'ubutaha. See you.